ngo ariko niba gufatana umututsi numwe ngiye hano bazaguha bazagutegeka kumwica nurangiza umucukuriye wenyine yego nurangiza umuhambe wenyine cyo ni kimwe icya kabiri nafite abakobwa banje bigaga abana banje bigaga igitwe harimo abakobwa babiri budukumi wikindi ibyo bikobwa byawe nicyo kigore cyawe tuzabyendera imbere yawe yego icyo ni icya kabiri icya gatatu niturangiza zaduha 500 yego nibirangira tuzabica mwese ubwo mu kwezi kwa kane nibaza ko byaba ari mu kwezi kwa kane kw'ibihumbi 2027 ubwo wambikwaga umudali na nyakubahwa uyu mudali nkomoko yawo kugira ngo uwambare nukuvuga ngo wambaye umudali w'umurinzi w'igihango byatangiye gute byaje gute kugira ngo bakwemeze nk'umurinzi w'igihango yewe Genocide itangiye abantu nagiye kubona mbona abantu baje wanjye bampungiyeho ibaza ibyo ari byo bikanyobera kuko je sinumvaga ko batinyuka kuzampungiyeho kuko nanjye nari umuhutu kandi abahutu nibo bicaga abatutsi yego urumva noneho bakaza ariko ubwo kuza bari bafite uko bambona bari bafite uko bambona nuko banzi urumva nta kugira ngo hari abakurikiye Ligas TV babyumve neza Sosthene NIYITEGEKA yari umuhutu muri Genocide yakorewe abatutsi umwaka w'1994 abantu bamuhungiyeho bisobanuke neza ko bari bizeye yuko utari bubice dukomereza inkuru reka tubasuhuze tubifuriza amahoro y'Imana ndetse n'imigisha mwebwe mutuye impande zose zitandukanye z'isi kandi mvuga ngo nubwo tubifurije amahoro y'Imana n'imigisha twagira gutya ngo na peace niba rero uri mu ntara y'amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba ndetse n'umujyi wa Kigali nagusuhuza nkwifuriza kugubwa neza uyu ni Edward Mbaraka mbibutse ko kuri kamera turi kumwe na Miguel aho tugiye kuganira bitandukanye uri muri Canada rero uri muri Amerika uri mu Burayi uri muri Aziya by'umwihariko Afrika mu Rwanda nakubwira ngo amahoro y'Imana abane namwe ahangaha rero nagira ngo mbabwire yuko tugiye kuganira n'umuntu witwa Sosthene no umuvuga butumwa iyo umuntu akubwira ngo no umuvuga butumwa yamize neza ikitwa Bibiliya uyu Sosthene akaba ari umuvuga butumwa w'ubushake wakwirakwiye hirya no hino ku isi Yesu yigeze kubwira Satani ati umuntu atungwa n'umutima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana iyi rero ni umutsima w'ubugingo yewe ubwanjye Imana yampaye Sosthene rero akaba ari n'umwe wabashije guhabwa umudali na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu mwaka w'2007 uyu mudali ukaba wari umurinzi w'igihango mu kugira ngo rero tubahe ikaze Sosthene nagira ngo mbabwire ngo ntucikwe nakubwira ngo ni Ligas TV nkubwira ngo kora subscribe comment like ndetse una sharing navuga ngo like reka rero duhe ikaze Sosthene murabona amahoro muraho cyane Imana wamugisha nawe guhumugisha cyane mbere yuko tutangira ibiganiro byacu je nkunda gusenga Imana ndagira ngo dusenge gusenga ntabwo ari ikibazo si n'icyaha wasenga tatwaye Imana dusenge yego
Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buse. Tugushimiye Data wa twese uri mu ijuru ko wabanye natwe mu minsi yose ishize. Tugushimiye kandi ko wabanye natwe uyu munsi. None duhuye n'abo banyamakuru, hari ibiganiro tugiye kugirana by'ibyo bifuza kumenya. Data wa twese uri mu ijuru, aba ari wowe iki kiganiro, kandi ubashe nyaguhana mu makuru ubwenge bwacu, ibyo tuvuga byose bibikomotse kuri wowe, kandi duhabwe umugisha nawe ku bwa Yesu umwami wacu. Amen. Niyitegeka rero Sosthene umaze kubasha gushyira abantu bose batuye isi mu kiganza cy'Imana, ubwo yaravuze ati reka tubanze dusenge, ariko noneho tugiye kuganira iki? Mbere na mbere tugiye kubanza kwibanda ku muntu witwa Sosthene Niyitegeka. Sosthene Niyitegeka ni muntu ki? Ni Sosthene rero. Sosthene, nagira ngo noneho wisanzure. Turashaka kumenya Sosthene ninde? Sosthene ni muntu ki ushobora kuba warahawe umudali na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, cyane ko twabibonye kuri iyi foto. Sosthene, waba ari icyo ngicyo ubanza kutubwira amateka yawe? Nitwa NIYITEGEKA Sosthene. Mfite umugore, mfite n'abana 9. Maze rero ye nahereye muri 80. Mbwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bwo mu ijuru. Yego. 94 rero niho Genocide yakorewe abatutsi yabaye. Ariko muri iyo myaka yose kuva muri 80, igihugu cyose cy'u Rwanda nakizengurutse. Yego. Mbwiriza ubutumwa bwiza. Nkora ibintu byitwa amavuna. Amavuna ayazi? Donc wazengurukaga igihugu cyose cy'u Rwanda ukora amavuna. Amavuna no kuvuga iki? Amavuna ni ibiterane binini cyane ku gasozi. Ku gasozi. Twateranyaga abantu ku gasozi. Ku buryo nabaga mfite abantu bake, nabaga mfite abantu 2000 bandi imbere. Wigisha? No kuvuga ngo waravunaga. Kuvuna? Kuvuna no kujya kubwiriza ubutumwa kugira ngo abatabuzi babashe kumenya. Noneho bababwiraga ubutumwa ki? Bwo gukunda igihugu cyangwa se bababwiraga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana? Iyo uvuga ubukunda n'igihugu. Yego. Kuko ntabwo wawuvuga udakunda igihugu. Icyo nicyo. Ubwo urumva watangiye uteranya abantu bagera ku 2000 ukora amavuna, abantu bagiye bakunda ubutumwa bwanjye. Yego, bagenda bazamutangaza kuko nkora mu itorero ry'Abadventiste umunsi wa 7. Ubwo rero nabaga natse uruhushya itorero. Yego. Bakabumpa, noneho bakampa uruhushya, nkategura ndashaka kuzakora ibiterane aha ngaha. Ndetse nabaga ndi kumwe n'abagenzi banjye b'abarayike bandi, nabo turi kumwe. Nuko nagiye nkora amavuna. Urakoze cyane. Noneho tubwire utangira Niyitegeka Sosthene. Bavuze ko wagerageje gukwira isi cyangwa se igihugu muri rusange cy'u Rwanda. Watangiriye hehe? Natangiriye aho mvuka. Kubera yuko jyewe nari umucuruzi. Yego. Ubusa guhera muri 69 njye nawe umucuruzi. Noneho rero ubwo ndaza no kutubwira ikintu wacuruzaga, ariko banza ujye muri iyo njyana yo gutangira ubutumwa bwiza. Nakoraga umwuga w'ubucuruzi. Umwuga w'ubucuruzi rero nawukoze ngeza mwaka wa 80. Noneho rero nari ntuwe ndi umudventiste. Naravukiye mu itorero ry'Abadventiste umunsi wa 7. Yego. Ariko mbese nkuko abandi bose baba bari mu itorero, mbese ariko bagitirirwa. Ariko niko nari ndimo. Abo ni babandi twakwita ko ari ngwiza murongo. Nari ndimo kubera ko navukiyemo. Navutse nkasanga abavyeyi banje bari mu itorero.
noneho rero impamvu imwe rukumbi y'umuhamagaro wanjye ndashaka kwikubwira. Ari ku itariki nshobora kuba ntazibuka neza, bari bumwo bashaka baramaze bategura uyu muhanda Kigali Butare kuwushyiramo kaburimbo. Baramaze mbese kuwushyiramo kagataka kanyerera, basigaye kumenaho dubwodoro. Yego. Noneho rero icyo gihe hari heze amabandi yiba ibirahure paraburize z'imodoka muri icyo gihe mu 1980 nibuka neza. Noneho muramu wanjye yazanye imodoka ye ayisiga iwanjye kuko nabaga mu mujyi mu Ruhango. Noneho agiye Bujumbura, noneho rero amabandi araza, imodoka yikuramo paraburize arayijyana. Tubyutse dusanga paraburize ntayirimo. Yego. Ndagenda njya kubivuga mu buyobozi. Abayobozi baraza, nagiye Gitarama, bahaza abasusti baza gukora nkete, barareba ndetse bafata umuntu umwe wari wayibye, bamujyana Igitarama kumufunga. Ubwo ba substitute nibo twageranya ubu ngubu uyu munsi na baribu abagenza cyaha. Nibo bari ba substitute icyo gihe muri 80. Noneho rero reka tubonereho no gusuhuza abantu baba muri ribu, abantu bakora muri ribu, ubwo ni ba substitute mu mwaka wa 1980 turabapepe. Ubwo no kuvuga ba ribu baraje aribo ba substitute b'icyo gihe kubera iyo parabrise yari imenetse. Komeza tubwire. Baramwire bakora nkete zifata umusore umwe wo mu Ruhango, baramutwara bamujyana Igitarama. Ariko bambwira ko kwisabato nzaza mu gitondo, kwisabato nzazinduka nkaza batari bajya mu muganda, bakamukoresha interrogatoire. Ubwo ni statement akavuga n'abandi babibanye. Yego. Narazindutse njyayo, ariko ngera ku muhanda mbona igikamyoneti. Ngenda muri ya kamyoneti nihute bataza kujya igihe cyo kujya ku muganda kitaza kugera, noneho ntarahagera. Ngiye muri kamyoneti ayihereza ikiboko ku mushoferi, turagenda tugeze Kirengere, ageze muri kagataka kanyerera, imvura yarayiguye, akoze ku iferi, imodoka igarama ireba mu Ruhango. Yego. Ubwiraguye mugize impanuka. Guye rero tugize impanuka. Yewe nacitse imbavu 3 zo munsi y'umutima. Ariko muri icyo gihe cyo gucika imbavu 3 z'umutima, narebye nashushe n'uhabwerekwa, mbona taburo nini yanditseho ibyaha byanjye. Ndayireba ibyaha byanjye. Yego. Ubwo wenda watubwira ibyaha wabonye atarebaga ibyo byaha wabonye, basi tubwiremo nka 3. Bari byinshi 3 byagira birahari. Rero icyari cyo cyose nubwo cyaba kimwe nacyo kitubwira, nubwo cyaba kimwe n'icyazakumujya mu hejuru, kimwe cyonyine kirahagije. Noneho rero reka dukomeze. Nukura kigize ibanga. Noneho rero ni cyagusatira amenye ibyo ari byo. Ndabona ndavuga ni Mana, numfasha irya none ukarinda ubugingo bwanjye ntibuzimire. Yego. Yewe ntabwo nzongera gukora biriya byaha kandi nzakwiyegurira. Aho ni ukuvuga ngo wari umaze kwibonera ibyaha byawe. Ariko ubwo izindi modoka zihita ziza, baratura amasaha batujyana i Kabgayi. Yego. Tugeze i Kabgayi, nuko noneho bavura abandi. Ariko ibyago byanjye nuko nasanze radiography yaho yari yarapfuye itabona. Yego. Noneho nuko nari imeze. Abandi bo baracitse amaguru, bavunikuritse, bakagira batya bakabavura. Ariko jewe abaganga barabuze icyo bankorera. Yego. Kubera iyo mashini. Haza umudokiteri umwe wa inshuti yanjye bitwaga Rudasingwa, yavuraga ibimuga i Gatagara. Yego.
abantu babanaga n'ubumuga muri icyo gihe cya Gatagara. Abatazi igatagara nanone ni mu ntara y'Amajyepfo, kikaba ari ikigo cyari cyaratangijwe na padiri wahoze yitwa Frepo cyangwa se ni Filipo. Aho ngaho rero ni Gatagara n'ubu ngubu baracyahakorera. Iki kigo cyari cyakora. Noneho rero uwo mugabo yani inshuti yanjye, nuko noneho uwo mudokiteri yari yaje kunsura, nuko ajya kunyaka asanga ameze ntyo, asanga ntacyo wamarira, agenda ajya kubwira dogiteri ati nk'uyu mugabo ati mujyane ati kuko hano ntacyo mumariye. Yego. Yari umudokiteri mugenzi we aramumpa rero. Aranjyana anyuza mu mashini kwa Prefe Gatagara. Yego. Ibyari byemewe yuko abandi basibira bajya kugira ukeretse abafite ubumuga gusa. Cyari ikigo cy'abafite ubumuga gusa. Ariko anyujemo asanga nakitse imbabishatu munsi y'umutima. Ankubita mu ivatiri anjyana ni i Butare. Yego. Ngeje i Butare abaganga baraterana, ndibaza rwose bari barindwa. Banteraniraho bariga, nuko noneho babura icyo bankorera. Basanga amaraso yavuriye munsi y'umutima, ntibabasha kumbaga, nibambaga napfa. Kandi ntabwo urushinge rwayashyikira ngo bayavome. Noneho rero bafata umwanzuro, bampa aspirine zuzuye amashyi. Yego. Ibinini bya aspirine byuzuye amashyi. Barambwira bati genda ujye unywa ibi binini, ariko ntujye ku muhanda w'ubutaka ujya ku hafi ya kaburimbo. Niwumva bihindutse hari ikindi gihindutse, uzahita uza, atari ko jyana ibinini nta kindi twagukorera. Bampa ibyo binini kuko babanje kunyuza muri radiographe nabo. Nuko bampa ibyo binini ndagenda ndabinywa Imana irankiza. Yego. Ndakira. Maze gukira ubwo uhita wibuka rya sezerano nari ngiye guhita nkora, no gushyira mu bikorwa ibyo sezerano wasezeranye. Giye nacuruzaga amangazini y'ubuconjo. Yego. Ariko by'umwihariko nari mfite, nagendaga ngura kugegeye ibyende zari zarabuze. Byeri. Noneho rero ubwo ni ukuvuga ngo muri icyo gihe mu bucuruzi bacuruzaga harimo n'inzoga. Harimo inzoga ariko ntazicururiza muri iryo duka kuko ryari ritoye. Ubwo kari ku ruhande akabari. Noneho nkacuruza izo nzoga. Uko nazicuruzaga ni gute? Mu Ruhango hari abantu babiri bafite amakamyo. Yego. Noneho rero kubera ko nagiye ngura amagaziye yegeranya ngenda ku magaziye 600. Yego, yari menshi cyane n'ubu ni menshi. Ngeze ku magaziye 600, yewe sinari mfite lisanse yo gucuruza inzoga, sinashaka kuko sinazipimaga. Sinashaka no kwigura. Urumva wari umudivantiste wavukiye mu idini mu itorero ry'abadivantiste umunsi wa 7 badashaka gucuruza inzoga kandi uri mu imbere mu itorero. Ndi mu imbere. Ariko nkazicuruza mu buryo nziranguza. Yego. Noneho babonye amakamyo, je sinanemewe ko bampa inzoga ngo bazizane bazipakurura iwawe. Bacuruzaga nanone n'abantu lisanse bagomba kuzicuruza. Ariko je kuko nafataga amagaziye yanjye nkayabatiza, bagahita basubirayo batiriwe bategereza ndi izindi zizashirira, bakagaruka bampaga amagaziye 200. Yego. 200 yo nkayaranguza nanjye. Noneho rero igitangaza uko abantu bagiye kubona maze babona umunsi umwe yamagaziye nyadutsemo, ndateza cyamunara. Urayagurisha? Ndayagurisha. Wenda dusa naho turaho, igazi imwe yabaga irimo inzoga yabaga ari amafaranga ngahe icyo gihe? Ubwo ni nyuma gato wenda y'igihe cy'impanuka muri 80, ubwo ni nko muri 80 na kangahe? Ntabwo nabyibuka. Ntabwo nabyibuka ibyo nankubeshye, kandi sinshaka kubeshya. Noneho rero igaziye ndazigurisha. Noneho abantu twabanaga b'inshuti zanjye barirukanka baragiye kubwira muramo wanjye. Bati muramo we yasaze. Ati buriya ntugira ngo ati yakoraga impanuka, ati buriya yagushije umutwe. Ati umuntu utinyutse kugurisha
amavideo y'amagaziye muri iki gihe kandi ari cyo gicuruzwa kiriho ni icyo gihe rero kugira ngo bimenye neza ni igihe cyabayeho kiswe yuko abagore bacuruzaga munsi y'ibitanda yego icyo gihe bagacuruza ibyeri munsi y'igitanda bakazirangura cyane bakazigurishiriza munsi y'igitanda bakazirangura n'abaziranguye bakajya kuzicururiza munsi y'igitanda abantu byari bihanzeho umuntu akajya bajya kunywera mu bagore ku bitanda noneho hari akantu uvuze uragira uti icyo gihe abantu bagurishirizaga byeri munsi y'igitanda ari abagore barimo bazigurisha ese ubwo bo ntabwo bigurishaga icyo gihe ubwo ni ukuvuga ngo bagurishaga ibintu urumva ibyo ni akazi kabo ariko ubwo urumva kugira ngo nyine dutekerereze abagore kuko nicyo gicuruza igaziye yungukaga igihumbi kimwe cy'amanyarwanda yari menshi rero kera cyane muri icyo gihe mbere ya 80 muri za 70 n'ibindi yari menshi cyane yari amafaranga menshi iyo yabugiraga amagisha bakamudukaziye dutatu abo bantu bakaza bavanaga ku Gisenyi barayazanaga yajya yabakwiza umwe tuburundi tubuni cya dutatu akaba amuhaye icyo kurya akagenda mbese ni nkuko bari abagore ubwo ni inzoga ki babaga bagurisha Primus ubwo ni ya yindi yitwaga gahuza miryango ya kera gahuza miryango Primus gahuza miryango nizo abagore bacuruzaga munsi y'igitanda tubibutse ko ari Legacy TV gihe ndacyari kumwe na Miguel cameraman mwiza cyane nakwibutsa ko wakora subscribe ndetse ugakora like na share turacyaganira na Sosthene umuvuga butumwa umaze kutubwira urugendo yanyuzemo agakora impanuka hanyuma impanuka ikaza gukira agiye kutugerera neza noneho akimara gukizwa akakira agakiza akabasha gukora akazi k'ubutumwa noneho rero birarangiye amakesi urayagurishije umaze kugurisha amakesi abantu baragize ngo umusazi warasaze noneho byakomeje gute kugira ngo tugere ku mavuna muramo wanjye yarababwiye ati ntabwo buriya yasaze ahubwo n'icyemezo yafashe ataza gufata icyemezo noneho ubwo ndagenda ubwo uhereye ubwo nahise jewe imbireka mbivamo noneho ndagenda njya mu itorero rwose ngiyemo icyo bita kumaramaza ntangira rero kubwiriza ubutumwa noneho ntangira gukora amavuna yego amavuna noneho ngateranya abantu noneho abantu rero ikintu guhamagara kw'Imana ni kwinshi cyane abantu bazaga n'abacuruzi n'abandi bose bahuriye baje kureba uwo musazi w'umucuruzi umuntu wacuruzaga akaba noneho yatangiye amavuna yarabivuyemo akaba agiye ngo kubwiriza ubutumwa akaba arokotse babyitaga umurokore bati yarokotse none agiye kubwiriza ubutumwa ubwo rero baza bakaza nkabwiriza bakumva ibyo mvuga bifite ishingiro benshi bakihana bakegurira Imana muri byicaro nkajya ahangaha naho nuko ariko nabanje kugira ngo ibyo mbikore nabanje aho nari ntuye wari utuye aho nari ntuye kugira ngo mbese nabanje ujya gutera ubuhereza bw'ibanze niho nabanje mpavuga ubutumwa ariko mbere nayo ifite imodoka navuga najya niyagurira Imana nari ifite imodoka abaturage banyiyumvagamo kuko barambyutsaga mu gicuku nkabajyana ababyeyi kwa muganga bari kunda abarwayi kandi ndetse simbishyuze kuko nayo mfite udufaranga nkumva nshoboye kugirira abaturage neza nkabajyana kwa muganga noneho bituma n'ibyo nabikoraga abaturage banyiyumvamo bagashaka kuza kundeba no kureba ibitangaza aha noneho wenda umaze kuvuga ko n'abaturage bakwiyumvagamo wowe icyo gihe muri ibyo bintu wakoraga byo kuvuga ubutumwa kuko wari uhagaritse akandi kazi hari igihe mbabonagamo cy'amafaranga haje nabonagamo ahubwo jewe nakoreshaga yanjye wakoreshaga yawe mafaranga nakoreshaga yanjye kugura ibitabo byo guha abantu ingendo ibintu byose nakoraga nakoreshaga amafaranga yanjye kandi nta prefecture n'imwe y'u Rwanda utagezemo urakoze cyane noneho twihute dusa nkaho tugera ku mudali wahawe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ubwo mu kwezi
kwa kane nibaza ko byaba ari mu kwezi kwa kane kw'ibihumbi 2007 ubwo wambikwaga umudali na nyakubahwa. Uyu mudali nkomoko yawo kugira ngo uwambare nukuvuga ngo wambaye umudali w'umurinzi w'igihango, byatangiye gute, byaje gute kugira ngo bakwemeze nk'umurinzi w'igihango? Yewe Genocide itangiye, abantu nagiye kubona mbona abantu baje iwanjye bampungiyeho, ibaza ibyo ari byo bikanyobera, kuko jye sinumvaga ko batinyuka kuza bampungiyeho kuko nanjye nari umuhutu, kandi abahutu nibo bicaga abatutsi. Yego. Urumva? Noneho bakaza, ariko ubwo kuza bari bafite uko bambona, bari bafite uko bambona nuko banzi. Urumva nta kugira ngo hari abakurikiye Legacy TV babyumve neza, Sosthene NIYITEGEKA yari umuhutu muri Genocide yakorewe abatutsi umwaka w'1994, abantu bamuhungiyeho. Bisobanuke neza ko bari bizeye yuko utari bubice. Dukomereza inkuru. Noneho rero nakomeje kubona abantu bisukiranya, ariko iyo abantu bazaga ntabwo jye nabahishaga iwanjye, kuko nabandi nizo nkura amaraso zaje zinzi ko ndi umuntu mwiza mu mico no mu myifatire. Bari bazi yuko abaturage bose bambona, mbese nari nk'umwami mu baturage. Yego. Noneho rero ubwo abantu barazaga, baza noneho nkagenda nkabashyira imuhira, inkura amaraso zikaza ibonye. Nari ntuye hagati muri metero 100 hari intera hamwe, muri metero 100 hari intera hamwe, muri mbese buryo ni mu musi hari no hepfo, kandi bakabutinde. Yego. Noneho rero barazaga, noneho bakaba bazi yuko bari buze bakabatemagura nijoro. Nuko nabashyira iwanjye ngatangira nkiga uburyo isambu yanjye yari irimo ibiti byinshi, irimo urutoke rwinshi. Noneho umuntu nkamunyereza nkamujyana ku muturanyi. Yego. Nundi yaza nawe nkamunyereza nkamujyana ku muturanyi. Yego. Iyo abantu bahungiraga iwanjye abo nashoboraga kuba baraho ngaho, umwe namuhishaga ko hari undi mpisha. Yego. Kugira ngo bataza kumufata, bamufata noneho akavuga mugenzi we. Akavuga mugenzi we. Yego. Ikankubwire ibi nabikoranye ubwenge bw'Imana. Yego. Ntabwo ari ubwenge bw'umuntu bwakoze ibyo nakoze. Nuko noneho abantu bagenda baza batyo, wagira ngo babwiye ko iwanjye ari ahantu hari ubuhungiro. Noneho genda makwirakwiza mu ngo, mbakwirakwiza ahantu hose. Yego. Noneho ubwo nkabwira umuntu mbahungishijeho, nimubona bamenye neza yuko hano hari abantu bashobora kubica, ntimuzareka abantu banjye. Yego. Ahubwo muzabanzanire, muzampamagare muhansubize, nshaka ahandi majyana. Yego. Uko niko byagenze. Nagiye mbahisha ntyo. Noneho rero intera hamwe ziza kubimenya ko misha abatutsi, ariko ziherwa mbahisha, ziherwa n'umubare w'amumisha abari. Yego. Bansakaga amanywa n'ijoro, buri munsi bakaba babonye bamenye ko babakiriye, simbizi iba barabahumuriraga. Nuko noneho bakaza nkakingura inzu yose, ni murebe bagasaka n'imbunda n'ibihiri n'imihoro n'ibisongo n'ituri bitindagasa ni byose bafite. Nuko noneho bakababura. Noneho barambiye baza kuntumaho ngo Sosthene. Ubwo ni bande bagutumyeho muri icyo gihe? Intera hamwe. Ubwo bivuze ngo hari ahantu bakoreraga ofisi yabo. Nari ntuye hafi ya centre. Yego. Izo ntera hamwe zateraniraga, zahuraga barya inka babaga banyaze mu baturage, bica abantu. Noneho bakaza noneho ubwo
bohereza uwo ngo munaze kumbwira. Ubwo bohereje ninde? Ni umukuru w'interahamwe. Yego. Muri icyo gihe ubwo byari mu majyepfo mu karere ka Ruhango, ubwo ariko kera ubwo mu Ruhango yahoze ari sous-préfecture. Aho nyirizi yari sous-préfecture. Ariko komine yitwaga Kigoma. Komine Kigoma. Noneho umurenge witwaga Rubona. Yego. Umurenge ni Rubona, ubwo aho komine yari Kigoma. Noneho umukuru w'interahamwe, ubwo nukuvuga ngo nuwo kuri secteur cyangwa no komine, umwami wabo. Ubwo yari umwe yarayoboye iki icyo gihe yarashinzwe iki? Ni yarashinzwe komine cyangwa uzi ko bari warigize batya bakigira abapawa, bamwe ngo ni ba pawa, abandi ngo ni ibintu byinshi cyane, amazina menshi bitaga. Nuko noneho azambwiye ati Sosthene, nje kukubwira ubutumwa interahamwe zintumye. Yego. Bantumye ngo bazi kuhisha abatutsi, ariko ntibaza aho wahishe, ntibazi n'umumare wawe. Ngo ariko niba gufatana umututsi n'umwe, ngiye hano bazaguha, bazagutegeka kumwica, nurangiza umucukurire wenyine. Yego. Nurangiza umuhambe wenyine. Cyo ni kimwe. Icya kabiri, nafite abakobwa banjye bigaga, abana banjye bigaga igitwe, harimo abakobwa babiri budukumi. Wikindi, ibyo bikobwa byawe n'icyo kigore cyawe tuzabigendera imbere yawe. Yego. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, niturangiza uzaduha 500. Yego. Nibirangira tuzabica mwese, bafite ugize umuryango mwese. Nk'ibyo hano bari bara ibyo nibyo yewe natinyukaga cyane, nari narahaza amagara, ndavuga ntimakatsindwa n'Imana, ntimuzabigeraho. Uti ntimuzabigeraho kandi kuko ntabwo babigezeho, kuko Imana yari yarampaye ubasha bwo gukora ibyo bintu. Ntiyagombaga abo, ni Imana yabarinze, ntabwo ari byo barinze. Aho noneho urokoye abantu, ubwo urakibuka umubare? 104. Abantu 104 urabarokora. Nabwo sinababaze, ahubwo natumiye igihe inkotanyi zari zimaze gufata Ruhango. Yego. Yewe nazitumyeho uyu mugore. Yamafuta ari yeye. Yego. Zana ya foto yindi. Ifoto mbona ni ngiyi. Nazitumyeho uyu mugore. Uwo mugore ubwo yitwa nde? Uyu mugore uyu nguyu. Ngiye kumwibagirwa we. Uyu mugore yabaye intwari mu buryo butangaje. Reka ngiye icyo muvugaho. Uyu mugore nashatse, ubwo twari duteraniye mu cyumba, turimo twibaza uko bigenze, kuko tumaze kumenya ko inkotanyi zaje. Ubwo abandi bamwe interahamwe zimwe zari zarahunze za Kabutindi, ariko izindi ziri aho ngaho zikiri aho. Ariko nge nabashaka baterateranya bigize aho ngaho, tujye inama z'uko tubigenza. Nimushaka umuntu ubasha kujya mu Ruhango ajye gutabaza, baze badutabare. Yego. Kuko jewe sinashoboraga kugenda na metero 100 ntaho ngaho, ko n'abantinyaga bari gutinyuka bakahita bajya mu nzu. Nabaga aho ngaho, bikabamo no kunti zino nterahamwe zimwe zari banzi, hakabamo no kuntinya. Yego. Noneho bigatuma babikora biharuhije, baza kunsaka ari benshi, bagombye kuzana n'abandi benshi. Noneho umugore rero twambajije aba bagabo bari iwanjye, ninde wabasha kujya kuzana inkotanyi zikadutabara? Bose baratinya. Nanjye kandi nabibanaga yuko yapfa. Yego. Uyu mugore atubera intwari, avuga ati yewe ndemera kujya mu Ruhango nye kutabaza.